Shu, buriya ko kubona kwa Razaro twarababaniye? Ye, nta muntu ndahemukira, mba nahuriye he nabo? Erega wa mwana wabo baturikanywe n'igisasu, icyumweru kigiye gushira aryamye mu bitaro, none ntawe uramugeraho rwose. Ese ariko wowe Kibira, wajya ubabwira ibyakubayeho, ntibatume abantu bicira umubyizi? Si no kwica umubyizi rega, ko nakubwiye se ngo ndebe uko nabashyira utwaka, ntiwampakaniye? Bose bigeze bakubwira ko babuze ingemu? Ariko noneho ubwo ubishaka, zana icyo cyuma nako icyo kibo, uze tugende turebe. Wenda ngwino. Niko Rangwe, mbere y'uko tujya kuri ibi bishyimbo, ubu ninde wanyoye kuri uyu mutobororo? Ubwo ntubona ko ikibindi cyacitse umuzizi? Ariko Mana yanjye koko, urabona bariya abantu bari kugenderaho koko? Uzi ko bajyaga kure? Ibyo se birandeba? Bongejeho rwose. Umva ariko, Rangwe, reka nkwereke n'ibyo byo kugemura n'ibihagarare. Yego ko. Burya rwose nanga ikintu gituma mvuga nabi. Kubera imitobororo koko.